Umeze ute, chérie? Meze neza, mon bébé. None se ko ngukumbuye? Nze nkurebe se? Uze undebe. Ngiye kubanza kujya ku muhanda kureba utuntu. Ariko ndahari. Ay, ndagukumbuye, ndagukumbuye. Oya se. Ndakubonye. Oya se. Ni ukuri, ndagukumbuye ahubwo. Ngiye kwitegura se, noneho nawe nsange wavuye ku muhanda. Ngwino, n'ubundi ndahari. Nanjye ngatanga atari ijwi ry'abakobwa. Allo? Neza, telefone yanjye bari. Kinguka imbere wanjye. Se bundi reka mbanze mubaze. Icyo uzi ni ukwirirwa mu bakobwa gusa. Cyakoze reka mbanze mubwire, bro. Mama ya. Wongeye kuzana uriya mukobwa w'umukara. Hari umukobwa uherutse kuza hano w'umukara ko wongeye kumuzana. Umva, reka mubwiye ku izina ry'Imana. Ntabwo ibyo bintu Wagira ngo wabikora. bakibyaye. Ibyo ngibyo ntabwo bindeba. Ikizima nuko utazongera kwinjiza umukobwa hano. Basi jya wihangana uzane inzobe. Ziba. Inzobe se urasaba. Zazanyegera rwa nazo ni inzobe. Ibyo ngibyo ntabwo biri kundeba. Ndagutema. Umenye ko Umena nde? Umenye ko Umena nde? Umenye ko Ibyo byo kumvuta ntabwo bindeba. Ikizima nuko muteguje. Ntazagira inshinzi y'umukobwa wongera kwinjira hano. Umushiba ujyane na Ibyo ngibyo ntabwo bindeba. Uko ngana ntabwo Umutekano. Nimba se neza. Nza. Nta kibazo, tuzahangana. Sawa. Kurumva ko rumeze. Uretse uzambona. Ushaka iki? Uno moshi? Ukuntu nawe abakobwa bo muri Kigali nabo baraza. Njye mu nzu nzane chérie, vuga izina rye cyangwa ubyihorere. Ndavuze ngo nshaka chérie. Ahubwo none uri no kuntegeka? Muko mbwira umuntu ushaka mukuza. Uretse Umva, gutuma mvuga ceceka. amagambo menshi. Muri ino nzu haba abantu benshi. Ngende hamagare chérie ngo baragushaka. Uri kumva ari nde waza? Vuga izina ry'Imana cyangwa ubyihorere. Nshaka chérie yanjye, kandi ntugomeze kuvuga utugambo twinshi. Uko waretse kunderanje. Vuga umuntu ushaka muguhamagarire cyangwa ubyihorere. Nese nimpamagara nawe hamagara chérie, wumva umuntu. Uri kumva haza? Vuga umuntu ushaka. Nshaka chérie. Aha, ukomeza no kunsakuriza. Umva, utangiye. Wikomeza kunsakuriza nanjye, fata inzira usubireyo nimba udakeneye kumbwira. Umva. Niba udashoboye kumunyereka, Imbere rero va mu nzira ahubwo. Uje no kurwana ma? Va mu Uje nzira. no kurwana se? Egerayo se. Iki gipangu ni icyanyu se? Ahambire. Va mu kwakomanya ko nagutupfa. Ntaho iwanyu va. Ihura iki? Ko rumeze. Hazi kuza ibikorwa by'umukara gusa. Mana we, mbega mushiki w'umugabo wanjye ni agasasu, chérie. Ubaye iki? Mushiki wawe. Liliane nanone? Arongera arakubise, ndi kumva mfite ubwoba. Agatuza nawe. Arankubise. Arawukubise? Ntabwo nshaka ngo ndi igikara. Uri igikara? Wese ni inzobe? Ngo ndi igikara, ngo ntabwo nshaka. Arasa nk'umunywa inkoko ngo uri igikara, tugende nka henyine. Tuzanigendere. Ese ndakomana amafaranga cyangwa aragukubita se akubaza ikigwi nayo? Wongere umuvuge naye ndagacira ntabwo cyumva. Atamukoza n'ahandi. Uramo izo nkweto rega, hano mba nakuze. Ziba hano. Ako se bundi. Ziba we, yizana akakoda hano ndakubabara. Aha niyo nakorobye mba ndi kumwe nawe. Wamaze. Ariko reka Akwishyure se? Akwishyure. Tukamaze mubwira. Wari wajya kuvoma utwaye aka 15, uceceka. Ibyo ntabwo bindeba. Ariko warabitwara. Ibyo bintu warabitwara. Aka 15 Ubwo ndabizi cyane. Okay, niba yarabitwaye ubishe mu ntoki binganya ubushobozi. Nizo kubizi wowe biba bingana. Okay, uwo rero ni wowe nawe. Uri kubona wowe n'uyu muntu munganya ubushobozi. Oya, banza ubwira uko namunganya ubushobozi ku buryo mpamvu uri kumwe. Nakuremo izo nkweto. Nazikuramo. Nakuremo izo nkweto. Cyangwa ndazikukubita. Hey, ariko noneho urasetsa. Ndavuze ngo nakuremo izo nkweto. Yanjye nari nde mukuru? Ibyo ngibyo ntabwo bindeba. Nakuremo izo nkweto. Azubahana. Ako ni ubundi uri kumbitira iki? Kuramo izo. Kuramo izo nkweto. Reba papa. Barikoropeye muvugane nyine nazijugunye ushaka kugenda hano ubundi waje kwambara iki? Asa ubundi uri kumbaza. Wahegera ninde mukuru? Uri kumbaza iki? Ninde mukuru? Ninde mukuru? Mukuru wa kigo, ninde mukuru? Wangegera n'undi munsi kora umwese sheri kimurira. Se wagira ibigure Imana. Ntumbaze hanze baragukoragura, ntabwo mvuga n'ikintu kimeze nka kuriya. Nanjye ndagukunda. Mwakiriza iki? Shaka sheri cyangwa tumuhunge twigende ku muhanda. Twigendere. Ntabwo kirusigara.